izindi muri aprfc yanakinnye nyinshi cyane twaraganire reka tumutega amatwi ngabo arbel uh, mukinyimpuzamahanga w'umunyarwanda wakinye mu ma ekipe uh, nka reyonsportinka aplpolice kinira ekipe y'igihugu mbere amakuru yawe ngaboam nmecyubyee ko mba nibereye mu rugo <laughs> akenshi <laughs> nakenshi akazi ntao karatangira neza iyo mm. mpamvuomutakunda mm. ah, nyuma yo gusoza karie ingo nsihashize igihe kinini twigeze kumva ngo umukozi waper nibyo e, imiademi yaeaie mm. iyi aiewatangiye ya coaching. bite ko cyuwahise winjira muri muri nyine tukirangiza badusezereye aperi yarangandije imbwira ko bari bana bineguje kuva mbere uko bazamakazi nkigira mu bana kugira ngo mbashe kubafasha n'iki kuba babona agana na disipuline nanjye mita mita aho kugira ngo uvuge ngo ngiye kuzenguruka ngo mu makipe ngo za musanze za ki warakina amakipe akomeye nka reno siporo na aperi nta mpamvu nabonye nta mpamvu ndavuga ngo reka mitemo ibyo bansabye aribyo nkora iyo ukariyeri se bita gutoza abana kenshi biragoye ubuzima ni ubu wenda n'ubwo wahisaye itambika n'icyorezo cya covid gutoza abana biragoye ariko biranashimisha kuko abana bumva vuba kurusha abantu bakuru nta kintu kiza rero nko gutoza abana nabo kuri uyu wa gatandatu hari karasiko ya ape na riyo siporo wazibaye imari mu ikipe yombi karasiko wowe kuri wowe ni karasiko wafataga gute ukiri ubukene karasiko ya aperi na riyo yari karasiko ikomeye cyane si kimwe n'ubu ngubu kuko twe yabaga ari mace ndibuka mace ya mbere na kimwe ya aperi twakinira igitarama nibwo nkigira muri rino siporo niyo deriv ya mbere nari rinyine kandi deriv yari irimo abakinnyi bakomeye cyane ku mpande zombi aperi rero ifite abakinnyi bakomeye ba bukungu natwe dufite abakinnyi bakomeye b'abanyamahanga abitwa bakaniki rero ni mace twajyaga gukina ntusinzire kuko deriv ubundi na aperi ni mace niyo maci mwiba nta maci ya gicuti jya iba ntabwo urayumva ariko ejo ushobora kuvuga ngo kiyovu na riyo bikenewe umukino wa gicuti ukaba ariko haperi na riyo bihuzwa na leta nta kintu cy'ubuntu kijya kiba ngo haperi ya kinyenyeri na riyo nkuko bishatse bahuzwa n'amanota atatu cyangwa igikombe niyo mpamvu iyo maci ya derivari ya peri niyo maci imwe tubara mu gihugu nta yindi maci ihari ufite ayo mahirwe wanyuze muri aya ma ekipe yombi wa kinyenyeri na se zimwe ujya mu kipe ya aperi icyo gihe ndabyibuka za bibiri n'umunani bibiri n'icyenda niba ntibeshye peke nabi ku maradiyo y'icyo gihe ati ngabo yahenze muri reyonsiporo abaruduhera bafataga gutu n'umukino reyonsiporo icya cya mbere nabo baci bategura iba ari imwe nubwo shampiyoni irimo amakipe menshi ariko maci imwe niyo bategura ya aperi reyonsiporo ntabwo ijya yemera kuvuga yatsindwa na n'aperi marche rero twabaga twayiteguye kuko twararaga tudasinziriye wumva ngo marche ya pl ukumva ko ugomba kubona atatu kubera ko n'abafana ba Rayon sport ntibajya bemera gutsindwa buriya batsindwa n'izindi ariko marche ya pl niyo ibibari imbere niyo bashyira mu mutwe cyane kuko na karandiliya iyo bayiteguye bahita bayibaza ahantu marche ya pl izabere na pl kandi iyo karandi yisohotse ni ko bahita bareba umukino wa Rayon sport kuri epoke yanyu muri rusange hari ibintu biregisepsiyoneri byakorwa kuri uno maci ya peyiri duhimbaza munsi n'ibindi bintu runaka byo kwemerera abakiriya tukiri muri iyo siporo tukiri muri iyo siporo niba wenda tubare ko purime wenda ari ibihumbi nka mirongo itanu maci ya peyiri icyo gihe hazaga nk'abandi bambure akavuga ngo nange kizeho mirongo itanu nundi agashyiraho nka mirongo itanu ku buryo wenda maci yafataga nk'agaciro ikagera nko ku bihumbi magana abiri uvuye muri rayon siporo ugiye muri iya peyiri tubwire ngabo vuga ko wahenze icyo gihe urimo n'umumarekiriti muzahenze icyo gihe ubundi kubera iki aperi ariyo yisigu ukurambagiza ni uko karasiko wayigoraga bari kuvuga gutyo kuko n'ubundi karasiko ni imwe na kimwe yaperi ni ebyiri na returu ariko nitwaye neza aperi barandambagiza ntange barambwira kuko na yo nsigaje n'umwaka umwe bavugana n'abayobozi ba muri siporo barabyumvikana nange ndabyishimira kuko numvaga ari ikipe nkunze kuva na kera mbona aapr ari ikipe nziza ikiramo abakinnyi bakomeye nkabona ubuzima babayeho ari bwiza bafite amafaranga nkunda nkundaniriya bisi cyane nkumva nanjye ngomba kuyicaramo numvaga bafite abashyushyu yo kuyicaramo rero nanjye nahise nishimira kujya muri aapr nubwo nari nshingaje umwaka umwe muri siporo kuko ari ikipe nakundaga cyane abariyo barababaye kijya gihe sinzi niba ubyibuka yuko wari ishusho iwabo ariko kumva ugiye ntabwo byakorohera taransiferi ntago byanyoye kuko nanjye ntareyuje wumva uvuye muri reyo nari nsi umwaka umwe abafana bankundaga ariko kuko numvaga mfite ishyaka ryo kujya muri aperi harimo bagenzi bange bakinagamo baharunana bambiga itukira no mu mavubi numva nanjye nshaka gukinana nabo ugiye muri aperi uvuye muri reyo siporo iyi macu wo muri aperi ivuze iki aperi rero ikintu cya mbere ntago gutsindwa na nariyo siporo byo ntibishobora kubaho ntago babyumva ntago bishoboka niyo wagira ute ubwo ngubwo niba ari ubwo twatsinzwe na leo sports ni ikindi kibazo byo ntago byashobokaga niyo mpamvu twababonaga buri munsi tugomba gutsinda leo sports none se kuko ya leo na aperi wari urimo nihe bakomeza ngo ino match amakipe yose arayikomeza ariko cyane cyane aperi urabizi yaba gicumbi yaba musanze aperi match yose iba ari finale rero mace ya leo sport noneho kuba ari n'umukeba apeyo ntabwo ujya yemera gutsindwa na leo sport ntibibaho buriya reo byashoboka ko batsindwa na aperi buri munsi bagataha iki bakiyakiye ariko twebwe muri aperi ntabwo byari gushoboka kuvuga ngo twatsinzwe na leo sport nk'inshuro zose ya apeyori iriho itsinda na yo bagataha nta kibazo twebwe na mace imwe byabaga ari ikibazo ari ikibazo gikomeye hari icyo bababwiragaza kidasanzwe bati atansiyo kuri ino ekipe ubu ukuntu bayifata ubu ukuntu bayifata nyine ya aperi ukuntu ifata iyo siporo ni nko kuvuga ngo ni nko kuvuga ati

utakeneye gutahana ayo mafaranga niyo mpamvu rero twagombaga kuyisira kugira ngo dutane natwe ayo mafaranga kandi tuyishimishe n'abayobozi dube pirimi yabaga ari dubure cyangwa abana ku gatatu yabaga ari dubure wowe wabyitwaragamo ngo utugiye gukina na na reyo wavuyemo wenda cyane cyane wenda mu ntangiriro uvuye muri reyo siporo byarokoroheye ucyeneyeyo deriviye byaranyoroheye kuko nasanzemo abakinnyi bakomeye cyane nubwo twakintwa nyiri muri iyo siporo match twakinye twara zitsinze ari twarangije nkije kimwe kimwe retura tubatsinda kimwe zeru ku mahoro rero njya muri aperi ndumva numva match zose za hafi twara zitsinze kuko numvaga nyine mfite ishyaka ryo kugira ngo nereke na babafana ba iyo siporo ko nagiye muri aperi kandi na aperi yanguze ifite iz'ubushobozi imbonyemo nanjye rero nakoreshaga ingufu zikomeye match nkayifata nkaho ariyo nyuma nkitanga cyane ibikomoka muri derivi wakinnye zose hamwe hari izo ukibuka ziri mu mutwe wawe waba uri muri reyo cyangwa muri apera vatiri yangumye mu mutwe match yangumye mu mutwe ya mbere ya deriv niyo twakinira igitarama atunganya kimwe kimwe kuko ni nayo match ya deriv ya mbere nari nyine kandi nyina n'abakinnyi bakomeye ku mpande zombi niyo ya mbere rero kira mu mutwe cyane iyo muri apera wabaye mu nyishyu apera wayitinzemo igihe kinini hariya gusigaye muri karasike mwakenye ni nyinshi ni nyinshi igihe cyinshi twatsindagare siporo zirakina kuri uyu wa gatandatu ngabo ko yinjiye muri kariyeri ya kocingi birumvikana ubona umwanya ukajya kuzireba se urebye kuri kuntu zihagaze uyu munsi muri shampiyona mu by'ukuri urabona zihagaze gute ubu ngubu shampiyoni iranakomeye si kimwe n'izindi zahise kuko urabona haperi iri ku mwanya wa mbere rushakiye uvunsi siporo abona utabiri na reyo siporo iri aho ku mwanya wa kane iri hafi yazo niba atari uwa gatatu urabona ni uwa kane harimo amanota makeya ni nk'amanota arindwi cyangwa umunani urumva kandi reyo siporo maci yarakomeye kuko yatsinze na maci ya bugesera na haperi itsinda maci ya etencel bagiye gukina bose barabonye amanota atatu

aha poronisitike biragoye ariko ngewe nk'ikipe ya peri ndabifuriza amahirwe yo gutsinda kuko nanjye iyo babonye amanota atatu nanjye mba nishimye kandi ni muri famiye kandi duhora mu buzima bwa buri munsi ndabifuriza rero kuzagira gutsinda ku munsi w'ejo kuko ndifuza ko iki gikombe na cyo twagitwara iyi shampiyona muri rusange hiyongereyemo abanyamahanga batanu abenshi baravuga bati byagize impakiti ikomeye urabona ari ikintu mu by'ukuri byafashije byarafashije kuko urabona ko amakipe yose guhera kuri za gorera za nyuma zifitemo abanyamahanga kandi nibo bari kuzamura n'abanyarwanda buriya abanyamahanga yari beza batuma abanyarwanda bazamuka kuko umupira ukomeza ujya hejuru nawe ubakiye bagatera imbere nk'ubu nk'uhaye urugero ni kuri kiyovu siporo kiyovu siporo umwanya uriho hafi ya aperi umwe yaje ajya ku mwanya wa mbere n'undi akajyaho ni ukubera abakinnyi b'abanyamahanga ifite nabo ari abanyarwanda ubona barimo bajamviye bateye imbere kubera iki arakina na pico hagati na opedi akumva ko adashobora gukora ikosa natwe niko twazamutse nagiye muri aperi bya iyo siporo ngiye guhangana n'abanyamahanga kandi bakomeye ariko nkavuga ko ngomba gushaka umwanya no kubona cumi n'umunani byabaga ari ikibazo warishimaga ariko ubungubu kuko hajeho iki by'abanyarwanda gusa umunyarwanda azi ko ejo azabona lisite nta kompetisiyo ariko mubi byaraboroheraga kijya gihe ingabo ntabwo byatwereka mu banyamahanga byaratwereka kuko waba uzi ko ari abanyamahanga gusa mu kinano nk'uko uvuga nange reka caka umwanya icyo ngiye biguha ingufu n'iyo umukoci yaguhaye iminota ibiri ugomba kumwereka ko ikipe urimo ari kompetisiyo uri kuguma atari ukuvuga ngo gushyize mu kibuga no kuvuga ngo gushyizemo iminota icumi hari umunyamahanga wicaye hanze wabaga urenze ni yo mpamvu twabuteye imbere tukazamuka